Ndabasuhuje aho muherereye mwese, ikaze kuri Hatana Neza TV, isoko y'ibikoresho byo mu nzu ndetse n'amakuru atandukanye ajyanye nabyo. Hari abakunzi rero bifuje ko twakora videwo y'itandukaniro intebe ziba zifite. Hari intebe za 2005, iza 300, iza 500, iza miliyoni, iza miliyoni n'igice, iz'iry'itanu, iza 80, bifuje ko dukora videwo itandukaniro riba ririmo hagati y'izo ntebe. Uyu munsi rero tugiye kureba ino ntebe muri kureba kuri screen yanyu, itandukaniro ifitanye n'izo ntebe zindi ziri munsi yayo. Mu bisanzwe rero ino design y'iyi ntebe aho uzayisanga ugiye kuyigura, uzasanga ifite agaciro kari hagati y'800,000 na 900 na miliyoni na 1,200,000, bitewe n'aho uyisanze cyangwa se bitewe n'ugura n'ugurisha. Rero mbere y'uko dutangira, reba niba waramaze gukora subscribe ndetse warakoze no ku nzogera. Niba warayikoze ndagushimiye, ni ukuri ni iby'agaciro kandi ni inkunga ikomeye cyane. Wowe utarayikora rero uyu ni wo mwanya wo kuyikora ndetse wibuke no gukora ku nzogera kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro byose bitandukanye bijyanye n'ibikoresho byo mu nzu. Ushobora kungurira cyangwa se ejo ukazangurira cyangwa se ukandangira undi mukiriya cyangwa se ino video ukayisharinga ku muntu uzi ufite gahunda yo kugura ibikoresho, kimwe mu bikoresho byo mu nzu. Tudatinze rero tugiye kurebera hamwe ibyiza bigize ino ntebe. Ikintu cya mbere nababwira kuri ino ntebe, ikozwe mu mbaho nziza kandi nyinshi cyane. Itwara imbaho nyinshi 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 ugereranyije n'izindi ntebe. Icya kabiri, matera zijyaho ziba ari nyinshi kandi akaba ari original. Ni ukuvuga ngo matera wakoresha ino ntebe ishobora kuba yavamo matera zakora izindi salo ebyiri ziciriritse cyangwa se ziri munsi yayo. Iyo ni ingingo ya kabiri. Ikindi cya gatatu cy'iyi ntebe irusha izindi ni similicuir. Ni ukuvuga ngo similicuir ijyaho iba ari original kandi ikajyaho metero nyinshi cyane. Ukurikije izindi ntebe ijyaho metero nyinshi nyinshi ku buryo zakwambika indi salo isanzwe atari iyi ngiyi uri kureba kuri screen. Ikindi cya kane, igaragara neza bihebuje. Ni ukuvuga ngo iyo ufite ino salo iwawe, mu by'ukuri kuhinjira biba biteye ubwuzu. Kuhinjira biteye ubwuzu, ni salo igaragara neza, iba iteye neza kandi ikindi iba ifite mesure nini ku buryo ushobora gusanga intebe y'umwanya umwe itwaye ahantu hanini hajya iy'imyanya ibiri kuri zino ntebe zisanzwe. Ikindi cya gatanu, ubwiza bw'intebe, uyifite arushaho gukumbura mu rugo kubera ibyiza byayo. Mu by'ukuri ushobora kuba uri mu kazi kawe ariko watekereza kano gasaro wifitiye iwawe ukumva ukeneye kwitahira ukajya kuruhuka. Icya gatandatu, uyicayemo aruhuka neza kubera za mbaho, kubera za matera, kubera ubukomere bwayo, kubera ukuntu ifite similicuir nziza inyerera, uyifite ni ukuri aruhuka neza. Icya karindwi, ivura umugongo n'umunaniro. Niba utari unabizi, ino ntebe ivura umugongo n'umunaniro, niba ugafite rero ntabwo uzongera kurwara umugongo ukundi. Icya munani, akaba ari intebe y'icyubahiro. Mu by'ukuri nkeka ko ufite ino salo iwawe, Nta muntu wabona ko wiguze makeya, kuko ino salon igurwa n'umuntu nyine wabiteguye kandi ubifitiye ubushobozi bwabyo. Icya cyenda akaba ari intebe itajya ijegajega uko yiboneye. Buriya ziriya ntebe zisanzwe, akenshi na kenshi mu myaka 2 cyangwa 2.5 uba usanga zatangiye kujegajega, ukumva ziravuga, ukumva ziricunda, wakwicara zigakaka, bitandukanye rero n'izi ntebe. Ino design uri kureba kuri screen yawe, kubera za mbaho ziba ziyikoze aba ari nyinshi, zituma ijegajega ari uko imaze igihe kirekire cyane. Hari n'igihe usanga nta no kujegera ubwayo ifite, ahubwo ishaje similikwire gusa, ukazahindura umwenda wonyine intebe igikomeye cyane. Icya 10 kandi ari nacyo cya nyuma cy'ubwiza bw'iyi ntebe, ari nacyo nabashishikariza kugira ngo nawe uyitunge, akaba ari intebe ihanagurika cyangwa se ni intebe kuyikorera amasuku biroroshye cyane, biroroshye. Urumva aba ari similikwire, kaba kanyerera, yaba agatambaro, yaba agashifo, ako ariko kose, mu buryo bwose wateguramo kuyisukura birakunda, cyane ko amazi nyine ntabwo yinjiramo imbere. Mu gihe kiriya gitambaro usanga urahanagura bigatota, ugakenera ko wenda urindira nyine ikuma kugira ngo ibashe kongera kwicarwamo. Ibyiza rero by'intebe ni byinshi, ntabwo nabivuga ngo mbirondore, ariko nawe uyifite cyangwa se nawe uyizi ahantu, umbwiye muri comment ibyiza uyiziho cyangwa se inenge uyiziho, kugira ngo nanjye uzikora cyangwa se nanjye mutekinisiye ningera ku iyo ngingo ya rya kosa ryayo, mbashe kuzayikosora cyangwa se mbashe kuzahavugurura, bityo izarusheho gukomera. Ni iby'agaciro rero kuba nabonye nawe muri kino kiganiro, ni ukuri Imana iguhe umugisha. Nungana uje kungura ibikoresho cyangwa se uje kunkoreshaho, nkabona waramaze gukora subscribe, nanjye icyo nzakora nzagukaturira pe, kuko icyo gihe uzaba uri umunyamuryango wanjye, uzaba uri umunyamuryango mugari wo kuri Hatana Neza TV. Imana ikomeze ibishimire.